Muraho murakoma amashyo, ikaze ku Mateka Nyarwanda. Nanjye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuze. Imigani nyarwanda: Bakame, inzovu, ingwe, intare, impyisi n'ibivumvuri. Bakame yacuritse n'inzovu, yewe biza no guturana mu nzu imwe. Nuko byigira inama yo gukoma impuzu zo kugura ibizazitunga. Bikoma impuzu, Bakame izayo ikazimesa zikaba nziza, inzovu yo ikayoberwa kuzinoza. Bukeye birazinduka bijya kuzibunza, biragenda bigera ku rugo, bibaza nyir'urugo biti: "Nta nka mufite mukaduha inka, natwe tukabaha impuzu zo kwambara?" Nyir'urugo ati: "Ese ubundi ko izo mpuzu zanyu ari mbi, cyakora ndapfa kugura izi za Bakame." Aha Bakame inyana nziza, inzovu ayiha akamasa katagira uburyo. Nuko bikomeza inzira. Biri mu nzira bihura n'abagabo, barabibaza bati: "Iyi nka nziza ni iyande?" Bakame iti: "Ni iyanjye." "N'aka kamasa ko ni akande?" Bakame iti: "Ni aka Nzovu." Nuko abagabo baraseka cyane, baseka Nzovu, bati: "Uburebure n'ubunini si bwo bwenge koko." Bakame n'inzovu biragenda bihura n'abandi bagabo, nabo babibaza kwa kundi, nanone baseka Nzovu, ndetse bashaka no kuyikubita. Noneho inzovu ibwira Bakame iti: "Niduhura n'abandi bantu uvuge ko inyana ari iyanjye, dore igihe bahereye banseka, none bageze n'aho bashaka no kunkubita. Uvuge ko iyi nka mbi ari iyawe, wowe baguseka n'undi ntacyo bitwaye." Bakame yikiza itikirije, biragenda. Bigeze hirya bihura n'abandi, babibaza nka ba bandi ba mbere, noneho na Bakame basubiza kwa kundi. Inzovu irarakara, ibwira Bakame iti: "Twabanye kera, none urampemukiye, ubu turatandukanye, ngaho genda ukwawe, nanjye ndagenda ukwanjye." Bakame na Nzovu bitandukana bityo. Bakame ibaho biratinda, inka yayiza gupfa, ijya gushaka uwayibaga. Iragenda ihura n'ingwe. Bakame iti: "Ngwe we, ngize Imana nkubonera hafi. Umwami arantumye ngo ejo kare kare uzaze kumwitaba akubwire iby'inka ye, kandi uzamusanga iwanjye kuko umwami ari iwanjye." Ikomeza urugendo ihura n'intare, irayibwira iti: "Ngize Imana nkubonera hafi, umwami yantumye ngo uzaze kumwitaba, ngo hari icyo ashaka kukubwira ku by'inka ye, kandi ari iwanjye." Iragenda ihura n'impyisi, nayo ibwira ityo. Bakame itaha iwayo. Nuko buracya, ibisimba ko ari bitatu biraza no kwa Bakame. Bakame iratoraga ibivumvuri yuzuza igicuma. Ibisimba bimaze kugera aho, Bakame icuncumura ibivumvuri, bigenda bivumera ngo vu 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 vu. Ibisimba bigira ngo ni umwami uvugana na Bakame. Nuko Bakame irasohoka, ibwira impyisi iti: "Umwami aravuze ati: 'Wowe mpyisi, jyana iyi nkwi uyibage, ariko ntutamereho intongo n'imwe.'" Bakame ibwira intare iti: "Wowe, umwami aravuze ngo ujye kwasa ruriya rutare, ariko nubona intore zigoramye ntiwirirwe uza." Ibwira n'ingwe iti: "Ngo wowe ngo uragenda ujye guca amakoma, ariko ntuzane iritobotse na rimwe." Nuko intare iragenda ikubita urutare intorezo, intore zirihina iba nk'ubuhiri, iyitaha irigendera. Ingwe ijya guca amakoma, yakora ku ikoma ritanyuka, yakora ku rindi ritanyuka, amakoma yo mu rutoki yose yatema atanyagurika. Ingwe irahunga irigendera. Nuko impyisi ibaga inka, ariko ikebaguza ireba niba ntawe uyirora. Ibonye ntawe uyirora, ifata inyama imwe iba irayitamiye. Ubwo Bakame nayo iba yayibonye, iti: "Nakubonye sha rupyisi we, reka nze mbwire umwami ko urimo kumurira inyama, ubundi aze mubonane." Impyisi ubwayo urayitaha, iriruka irahunga. Nuko Bakame yirira inyama zayo yonyine sha, sinjye bayirahera umugani. Turagushimira cyane ko udukurikira, tubiha agaciro cyane pe. Ujye utubwirira n'abandi. Utekereza ko wamaze gukanda kuri subscribe no ku nzogera. Nanone mu gihe wumva wishimiye ibyo dukora, wabigaragaza ukandira kuri like cyangwa se ukagira icyo uvuga muri comment. Ushobora no kutubwira uti: "Muzatubwire no ku mateka ya runaka runaka cyangwa ibyabereye aha n'aha", cyangwa ukanatubwira ati: "Muzatubwire ku mugani uyu n'uyu cyangwa isigamigani iyi n'iyi." Tukwarikiye gukomeza gukurikirana n'ibindi tugenda dushyiraho. Erega n'ubundi ngo utazi yava ntiyamenya n'iyo ajya.